mu izina rya Yesu Kristo. Vuza urugende, vuza urugende, vuza urugende, vuza urugende. Sohoka mu izina rya Yesu, sohoka mu izina fire. Imana igukuye mu irimbi. Haleluya, haleluya. Imana ikuye ubuzima bwa mu irimbi. Uranyumva? Kuko bari baramaze kumumurika ngo ajye arayoza imva n'abapfuye. Ndabona ikintu kinini kingana nk'umugabane. Amen. Ndabihanuye mu izina rya Yesu. Ubuhanuzi Mubwandike uriya mwaka azaboneka. Fatira mugenzi wa mubwire ngo topic uno munsi, mubwire ngo nutagwa isari uzasarura. Mubwire ngo ariko nugwa isari uzabihomberamo. Ariko abantu batazagwa isari. Haleluya, haleluya. Sanzi hema hejuru yacu mana, sanzi hema hejuru yacu mana, sanzi hema hejuru yacu mana, utatembanywa n'umuyaga. Sanzi hema, sanzi hema hejuru yacu mana, sanzi hema hejuru yacu mana, sanzi hema hejuru yacu mana, tudatembanywa n'umuyaga. Sanzi hema, yewe tudatembanywa n'umuyaga. Sanzi hema, tudatembanywa n'umuyaga. Sanzi hema, babyeyi tudatembanywa n'umuyaga. Sanzi hema, tudatembanywa n'umuyaga. Sanzi hema, babyeyi tudatembanywa n'umuyaga. Sanzi hema, tudatembanywa n'umuyaga. Sanzi hema, bakobwa tudatembanywa n'umuyaga. Sanzi hema, tudatembanywa n'umuyaga. Sanzi hema, basore namwe mudatembanywa n'umuyaga. Sanzi hema, tudatembanywa n'umuyaga. Sanzi hema, sanzi hema hejuru yacu mana, sanzi hema hejuru yacu mana, sanzi hema hejuru yacu mana, tudatembanywa n'umuyaga. Sanzi hema, sanzi hema hejuru yacu mana, sanzi hema hejuru yacu mana, sanzi hema hejuru yacu mana, tudatembanywa n'umuyaga. Sanzi yewe tudatembanywa n'umuyaga. Sanzi hema, tudatembanywa n'umuyaga. Sanzi hema, aratambagira, aratambagira, aratambagira. Yesu wacu aratambagira, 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 Yesu wacu aratambagira, Yesu wacu aratambagira. Turabana bane, turabana b'Imana, turabana b'isumba byose, turabana b'umutegetsi utegeka abategetsi. Papa, papa ni utwara abatwara. Turabana bane, turabana b'Imana, turabana b'isumba byose, turabana b'umutegetsi utegeka abategetsi. Papa, papa ni utwara abatwara. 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 Papa ni utwara. Jesus, papa ni utwara abatwara. Papa ni utwara abatwara. Papa ni utwara abatwara. Papa ni utwara abatwara. Yewe papa ni utwara abatwara. Papa ni utwara abatwara. Yewe papa ni utwara abatwara. Papa ni utwara. Yewe papa ni utwara abatwara. Papa ni utwara. Yewe papa ni utwara abatwara. Papa ni utwara. Kose papa ni utwara abatwara. Papa ni utwara abatwara. Papa ni utwara abatwara. Papa ni utwara abatwara.
yewe papa nutwara abatware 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 amina haleluya haleluya muri rugendo nutagwa isari Imana izakugeza ku ndoto zawe nutagwa isari Imana izakugeza aho abantu batifuje ko wagera ndahanuye mu izina rya Yesu nutagwa isari Imana izahindura amateka yawe zamura haleluya tujyagase dusome ijambo lopite stakita lalalawi litosti ebai shilesawi enta ndikubona ibirimi by'umuriro bitambuka hagati muri shalalawi elesa tokididigidiba tolelelesa shiki elea lopite sta hallelujah amen shile santo sta amen Prophesy. Hallelujah, hallelujah. Nambabare nkasomisha. Hallelujah. Nambabare nkasomisha. Hallelujah. Ndarisoma n'ijambo Buhanuzi. Ndumva ibirimi by'umuriro biri kunyirigita. Ndumva ibirimi by'umuriro w'Imana. Ariko mana we. Afusengane. Amen. Iyo mirindi ni yande. Iyo mirindi ni ya papa. Iyo mirindi ni yande sha. Iyo mirindi ni ya papa. Iyo mirindi ni yande sha. Iyo mirindi ni ya papa. Iyo mirindi ni yande. Iyo mirindi ni ya papa. Iyo mirindi ni ya papa. Iyo mirindi ni ya papa. Iyo mirindi ni yande. Iyo mirindi ni ya papa. Iyo mirindi ni yande sha. Iyo mirindi ni ya papa. Iyo mirindi ni ya papa. Yitwa nihemuka. Iyo niyo mana yanjye yitwa nihemuka. Iyo niyo mana yanjye. Yitwa nihemuka. Iyo niyo mana yanjye yitwa nihemuka. Soledeba. Iyo niyo mana yanjye. Yitwa n'umubyeyi. Iyo niyo mana yanjye ishoboye byose. Iyo niyo mana yanjye. Yitwa nihemuka. Iyo niyo mana yanjye yitwa nihemuka. Iyo niyo mana yanjye. Yitwa ishobora byose. Iyo niyo mana yanjye inshuti nziza. Iyo niyo mana yanjye. Yitwa nihemuka. Iyo niyo mana yanjye yitwa nihemuka. Iyo niyo mana yanjye. Yitwa ishobora byose. Iyo niyo mana yanjye inshuti nziza. Iyo niyo mana yanjye. Yitwa nihemuka. Iyo niyo mana yanjye yitwa nihemuka. Iyo niyo mana yanjye. Iyo niyo mana yanjye. Iyo niyo mana Sinagaje. Iyo niyo mana yanjye. Yewe iyo niyo mana yanjye. Iyo niyo mana Ngo yanjye. nimuyimarire nyitambire. Yewe nimuyimarire nyitambire. Yangiriye neza nimuyimarire nyitambire. Abayatabaye tamba ture. Tamba tamba. Ya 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 ya. Tamba tamba. Ya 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 ya. Abayagiriye neza. Abayarinze. Abayakijije urupfu. Abayakijije uburwayi. Abayakijije. Abayagaburiye. Bari bashonje. Reka bayibyinire. Abakobwa yatabaye ikabarengera. Reka muyibyinire. Ni Imana ikomeye. Ni Sambi Tarumba. Ni Inganzamarumbo. Ni Sabitare. Ni Imana ikomeye. Ni Imana ihambaye. Yibyinire. Ntacyo bitwaye. Amina haleluya. Be ever. Sole eleha. Hallelujah. Tolesti eleba. Amen. Ariko ko numva ngiye guhanura mbere yo Prophesy.
Prophesy. ndabinginze Hallelujah. Prophesy. shidizi ema Amen. ukuntu Imana iri kumbwira Hallelujah. inzandiko babanditseho umva ngo zirarangira no kuboza kuratiboza. Amen. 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 Isi yawe yari yanditse nabi. Umva gato, inzandiko babanditseho, amateka babavuzeho, iby'abana bababonyeho baba birarangirana n'ukwezi kukuboza. Imana irabivuze, Imana irabivuze sha, Imana irabivuze. Samura haleluya. Amen. Amen. Grâce toki deba. Soleil des démons sans des chanteurs se place. La toki des sankoti chata santolela. Soleil les hadis sokide. Soleil tout à la before the shining. Soleil sankota lele awa ibafo. Umva. Amen. Icyakabiri Imana iri kuvuga. Hallelujah. Imana iramwe ngo muri mwarimo abantu bafite ubwoba bw'urupfu. Mwumve. Ijuru riravuze ngo mugiye kurya mwongere murye mwongere mubeho. Mwongere murye mwongere mubeho. Wazamuye haleluya. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Amen. Yeah. Hallelujah. Amen. Aleba. Hala sakota. Hala lalawa. Postakilema. Solema. Hallelujah. Peace. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Prophesy. Ibitangira neza ikabisohoza neza iyo Mana irahambaye. Ibitangira neza ikabisohoza neza iyo Mana irahambaye. Ibitangira neza ikabisoza neza iyo Mana irahambaye. Ibitangiye neza ibisohoje nonaha iyo Mana irahambaye. Ibitangira neza ikabisoza neza iyo Mana irahambaye. Ibitangira neza ikabisohoza neza iyo Mana irahambaye. Ibitangira neza ikabisoza neza iyo Mana irahambaye. Iyo Mana irahambaye. Iyo Mana irahambaye. Ibitangira neza ikabisoza neza iyo Mana irahambaye. Ibitangira neza ikabisoza neza iyo Mana irahambaye. Haleluya. Haleluya. Reka dusomere ijambo ribonetse mu gitabo cya Yosuwa ibice byaho 7 turasoma umurongo wa 6 n'uwa 7 niturangiza dusome 10 murakajya mu ijuru mureke twumve ijambo mureke twumve Imana ukivuze mureke tuyumve cyane tuyumve iba ushaka kuyumva agira ngo Yosuwa ibice 7 umurongo wa 6 kugeza kwa 7 dusimbuke tujye kwa 10. Nuko Yosuwa abyumvise asishimura imyenda ye. Ariko titirivuze ngo banza wumve by'iburati Umutwe w'amagambo. Yosuwa rira. Vuga ngarira Yosuwa. Yosuwa rira. Asobanuza Uwiteka impamvu yabyo. Kubera iki bidakunda, kubera iki bidasohora, kubera iki bidasobanura, kubera iki nambara impeta, kubera iki nashaka, kubera iki nabyara, kubera iki ayiwe, kubera iki nahirwa. Vuga ngo kubera iki, ni ukubera iki data, kubera iki nanjye nagira umugabo nk'abandi. Azajya mpamarwa shikasheri. Kubera iki ndi mwiza nkaba narabuze, kubera iki nize nkabura akazi, kubera iki nzi ubwenge nkabura icyo gukora, kubera iki ari njye uhora urwaye, kubera iki, kubera iki mama mu buzima bumwe. Uwite
Uwiteka kubera iki la tosikoba la sanko tolesta talba tolesti nemai tolesta ki ema ko mbona abadayimoni bagiye gutangira kuva mu bantu narasenga dore abazimu fata mba ndimo ndabireba ureba hano tugiye gusoma uragaterura jimu cyane do ndabibona ko agiye kwaka umuriro imipfumuro w'Imana bigiye gutwika abarozi n'abadayimoni. Hallelujah. Ariko mureke soma ijambo wundi mpanuro. Hallelujah. Zizakamwe zitahanye nginyi zizakamwe zagizute zizakamwe zigizute. Hari abantu bayita bavuga nginyi nijuri wacu zirakamwa nijuri wacu zirakamwa nijuri wacu zirakamwa nijuri wacu zirakamwa amata y'umwuka wera Hallelujah. niba umenyera ya nido hano turagukubita y'umwuka. Hallelujah. Tubakubita y'umwuka wera murayanywa aya ngayi yabagezemo abavura mu buryo bubiri abakiza mu buryo bw'umubiri akabakiza no mu buryo bw'umwuka. Wazamuye haleluya wazamuye haleluya. Amen. Amen. Begimana irakiza mbegimana iwe mbegimana iratabara mbegimana iraturengeye mbegimana. Haleluya. Yababawe narinzi karimwe mutaka none na Yosuwa yaratatse yewe sinzongera kubarenganya ariko mutake neza mutakiruhoraho iteka himbazwe. Niki cyatumye wambutsa aba bantu Yorodani? Iki cyatumye wambutsa aba bantu Yorodani ukabudushize mu maboko y'abamori ngo baturimbure. Erega iyaba twarigumiye hakurya ya Yorodani 10. Nuko Uwiteka abwira Yosuwa ati byuka. Niki gitumye ugwa wubamye. Nakire neza ijambo ry'Imana. Imana yambwiye ngo muzabihomberamo. Imana ihimbazwe ku bwa Yesu iteka ryose. Nasobanukiwe neza nta muntu Imana yaremeye kuruha. Buri muntu wese uriho yamuremye kugira ngo abeho neza. Icyakora ushobora kuba mu buzima bubi bitewe n'abo mwabanye, bitewe n'aho wavukiye cyangwa aho wakuriye, bitewe n'ibigukurikirana bigatuma ubuzima bubi. Ariko nta muntu Imana yaremeye kuza kubaho nabi. Vuga ngo hari impamvu ibitera. Hari impamvu ibitera igatuma ushobora kubaho nabi, igatuma ushobora kuba muzima utizani. Bibiri ivuze ngo iki? Bibiri atubwiye
ngo Yosuwa yikubita hasi yubamye, atangira kurira cyangwa se kuboroga, aborogera Uwiteka, arimo amubwira ati niki gitumye utwambutsa? Ese byari bigenze bite? Bibiliya iravuga ngo Yosuwa yateguye abatasi ngo bajya gutata amakuru y'icyo gihugu, ngariko binjirira ku gace kitwa Ayi. Bajya kuri Ayi kugira ngo bamenye amakuru y'i Kanani, bazinjira mu gihugu bamenye iki? Amakuru y'icyo gihugu. Twavuze ngo amen. Iyo ugiye imbere y'Uwiteka ujye utata amakuru, ntukava utamenye ngo bizagenda bite. Amen. Bizagenda bite? Amen. Urabibona ute data? Lita aywa. Amen. Urabivuga ute? Yosuwa arabohereza, bagenda ari ingabo nyinshi, bagenda gutata ngo bajya mu gace kitwa Ayi. Ngo bagezeyo, ngo abanzi b'Abayisiraheli harimo Abaheti, harimo Abamori, harimo Abahivi, harimo Abanyakanani, ngo bagurukira Abayisiraheli batangira kubataka. Mu gihe babataga ngo bicamo abantu birenga 60 barapfa. Mu Bayisiraheli barapfa kubera icyapfuye aba mu bwoko bwa Isiraheli, kandi baravuganye n'Imana, kandi ari ubwoko bugendana n'Imana. Vuga ngo problem. Harimo ikibazo, harimo ikibazo, harimo ikibazo. Ngo barabakubita ngo Abayisiraheli bahita bamanuka bahiye ubwoba. Muvuge ngo bahiye ubwoba. Bahiye icyemwe ubwoba. Ngo baramanuka ngo basubiraho Yosuwa yarari n'abagenzi be, barababwira ati muzi ibintu Abamori badukoreye, ati baratwishe, banakana naka bo baguyeyo, birarangiye. Ayayayaya. Yose aravuga ati ibimbayeho n'ibiki. Kumbi muri bo hari uwateje ikibazo, muri bo hari uwateje ikibazo gitumye bagiye gukubitwa bakaba mu buzima Imana itari yapanze. Bajya kwambuka, mbere yuko bambuka mu Bayisiraheli harimo umugabo umwe witwaga Kanani. Uranyumva neza? Yaragiye ngo yenda kuzashinganywe, atwara ifeza, atwara izahabu byategurirwaga Uwiteka, arabitwara ngo aragenda aracukura ngo abitaba mu ihema rye yabagamo, arabika aratwikira. Ngo Uwiteka bituma arakarira Abayisiraheli bose, arabarakarira, batangira gupfa, harimo umwe wakoze icyaha. Kumbi baje baravuga ati turakubiswe. Yosuwa ati mukubiswe mute? Ko binteye agahinda. Mukubitwa mute kandi muri abantu mwavuganye n'Imana? Reka nkubwire, hari igiteje gutuma ukubitwa, hari igiteje gutuma ukubitwa. Cunga neza. Manishi himbaza. Afata icyemezo Yosuwa cyo kubaza Imana, ngamagara abakuru b'abatambyi, ngo barangije bashishimura imyambaro yabo, bitera umukungugu mu mutwe, batangira kubaza Imana impamvu Abayisiraheli baguye mu nzira. Uwiteka ababwira ijambo rikomeye, aramubaza ngo niki gitumye ugwa wubamye? Haguruka usuka. Ngarabyuka. Imana yamubwira ngo igitumye bagwa hakurya ya Yorodani, bacumuye, harimo ikizira, harimo ikivume cyacumuye ku Uwiteka, bituma ubwoko bwose burakarira. Aravuga ngo genda ubabwire biyezeshe, ku munsi w'ejo buri muntu wese azahagarare imbere y'umuryango w'ihema rye, noneho uzahamagare buri umwe anshe imbere.
nzakwereka uwateje ikibazo. Umugabo umwe aratambuka, Yosuwa Imana iramubwira ati n'uwo. Arangije aramufata ahamagarana n'abana be n'umugore we, abatwara mu kibaya ngo babatera amabuye barapfa, ngo Uwiteka abona kugaruka muri Isiraheli. Reka nkubwire ijambo rero, cunga neza urebe ko utari kugenda n'umuntu watuma utabona umugisha. Cunga neza, itegereze. Nugenda n'umuntu Imana irakarira, nawe izakurakarira. Nugendana n'umuntu ukunda kugomera Imana, azaguteza umuraba. Tekereza umwe yateje umuraba Abayisiraheli, bituma abanzi babo babagiraho ubushobozi b'Abamori, ngo ndetse bamwe bagwa aho bari bagiye gutata. We yari yaguye isari, yari yaguye isari, aratandukira, bituma abihomberamo abana be n'umudamu we babigenderamo. Ngo ndetse n'inka zabo n'ifeza zabo n'ibyo bari batunze zose barabibatwikanye, babateye amabuye barapfa, barangije barabatwika. Ngo Imana ibona kuza nituze muri Isiraheli. Imana ihimbazwe. Imana yantumye nze mbabwire ngo nimutagwa isari muzasarura. Ikintu cyari cyo cyose ubona gishaka gutuma ugomera Imana cyangwa ukava imbere y'Imana, tandukana nacyo hakiri kare kugira ngo winjire mu bazasarura. Mbibutse neza, umwaka tuzinjiramo utaha ni umwaka wo guhembwa, ni n'umwaka wo guhana. Imana yambwiye ngo ni umwaka izahemba abantu bihanganye, bagasonza bakayinambaho, bakabasebya bakayigumaho, bakagumya kwikurikira, ntacyo bitayeho, bitaye ku wabambwe, bitaye kukomeye. Imana izabahemba, izabasohoreza so yari yarababwiye. Niba nawe urimo, zamura haleluya, haleluya, amen, amen. Ariko kandi ni n'umwaka Imana izahana abatandukiriye. Bazajya ku mavi, bazatakambira Uhoraho, bazamushakira ku musozi, bazamushakira mu mazi, bazajya mu buvumo, baziruka aho basenga hose. Bizagorana ko bamubona kuko bazaba bari mu gihano. Ariko niba ufite amatwi ukumva icyo umwuka abwira itorero, garuka, utazaba umwaka we kukurangirana ukiri kugomera Imana, uku kwezi kwe kugucika utarikiranura n'Imana. Imana igiye kuzaza kuzahana no guhemba. Mbariza mugenzi wangu, uriteguye guhembwa cyangwa uriteguye igihano? Ubuhanuzi Mubwandike, uriya mwaka azabonekamo ibihano kuri benshi. Liso ede by for a God. Ni nacyo gihe Imana izahembera abera bayo. Mugiye kuzabona bari insuzugurwa, Imana ibahindura abanyacyubahiro. Mugiye kuzabona bari abakene, Imana ibahindura ab'agaciro. Mugiye kuzabona bari ba nyiramiruho, Imana ibahindura abo kwifuzwa. Zamura haleluya niba nawe urimo. Haleluya, amen. Mugiye kuzabibona, amen. La sikotisanko, amen. Mugiye kuzabona abitwaga ko badafite shinge na rugero, Imana ibashingira ishingiro ry'ubuzima. Tavuze ngo amen, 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 amen. Mugiye kubona abo bari baravuze ngo bazapfa badashatse, bakora amakwe. Amen, haleluya, amen.
Amen. Mugiye kubona abataracuruzaga bakennye ari bo bagiye gucuruza. Amen. Hallelujah. Mugiye kubibona. Hallelujah. Amen. Mugiye kubona abataragiraga ijambo Imana ibahaye ijambo. Amen. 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 Mugiye kubona Imana yagurutse abantu bisuzugurwa ibakubita amavuta bayikorere. Amen. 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 Niba urimo zamura haleluya. Hallelujah. Amen. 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 Ndabihanuye mu izina rya Yesu. Amen. Hari ibyiza Imana ibateganyirije. Ndabona ikintu kinini kingana nk'umugabane. Amen. Ndakibona kishashagirana kimeze nka zahabu. Imana irambwiye ngo ni imigisha Imana igiye kugomorora kubera abayo. Imana irimo irabimbwira. Imana iri kubimbwira. Niba nawe urimo zamura haleluya. Hallelujah. Zamura. Hallelujah. Nito sawi ema. Amen. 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 Igihe kirageze. Kigeze gute? Kirageze. Ntabwo abanyamasengesho ari mwe muzahama mubabaye. Ntabwo ari mwe muzahora mu gahinda. Igihe kirageze intebe wari wicayeho hakaboneka umusimbura akaza akayicaraho. Ibyo ndabihanuye uzabibonesha amaso ya. Intebe wari wicayeho hagiye kuboneka umusimbura azayicaraho nawe. Amen. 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 Hallelujah. Amen. So we etestanko la bint falls the God and neta bint fall in the bar so le in the high. Amen. Hallelujah. Mugiye kubona abantu mwari mumenyereye amarira bitwa ba munezero bitwa ba bitwenge muza niba urimo zamura haleluya. Hallelujah. Amen. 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 Mugiye kubona abantu baryaga bateze amaboko abandi. Mugiye kubabona Imana nabibaye gufasha abandi. Ndabihanuye zakire mu izina rya Yesu. Zakire mu izina rya Yesu. Zakire mu izina rya Yesu. Zamura haleluya. Hallelujah. Amen. Mugiye kubibona. Amen. Mugiye kubona Amen. abantu basorwaga mu mazu nabo bitwa ba nyir'ibyondo. Muzabibona. Amen. Amen. Muzabibona. Amen. Muzabibona. Amen. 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 To be lesti elema. Hallelujah. Amen. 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 Siko bizaba kuba mutegereje keretse abava mu masezerano ari nta mpamvu. Reka ngwanurire mu izina rya Yesu. Igihe kirageze Kristo wabambwe ku musaraba, Kristo w'i Nazareti akagushyira kuri liste. Uyu munsi aragushyira kuri liste yo kugirirwa neza. Ariko Mana yanjye wazamuye harera ko ntacyo bitwara. Hallelujah. Amen. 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 Ndahamya neza ko ibyiza ntacyo bidutwaye kugukorera. Ibendera ryawe rizamuwe kuri twebwe. Dusezeranye nawe, wasezeranye natwe isezerano ko tutazabura. Yesu turakwemera. Yesu turakwemera. Turakwemera.
turakwemera. mwami turakwemera. Haleluya. Abakurwanyije bose ndabandikisha kuri lisite yo guhanwa. Abaguhize bose ndabandikisha kuri lisite yo guhanwa mu izina rya Yesu Kristo, mu izina rya Yesu Kristo. Abitambitse amahirwe yawe, abitambitse umugisha wawe, abo ngabo ndabandikishije mu izina rya Yesu Kristo. Tera haleluya. Amen. Umva ijambo vuga ngawe, Imana iradufuhiye. ya kubera urukundo Imana igukunda ihisemo gufuha kugira ngo abanzi babamware. Yarirahire ngo ndi Imana ifuha. Nukuri. Professor Lawi enema. Hallelujah. Mubwire ngo ntuzarye ku byashinga, nk'uzareka Imana ikore. Amen. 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 Mubwire ngo uzareka Imana igukorere umugambi wayo mwiza kuri wowe. Hey. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Professor. Hallelujah. Bari Hallelujah. imbere gato. Yego. Kunda gusenga ibindi nukubeshya, maze wirebera ibyiza byo gusenga. iyo usenga Hinduye amateka, abantu nabo bahindura amagambo. Kunda gusenga ibindi nukubeshya, maze wirebera ibyiza byo gusenga. iyo Uwiteka yahinduye amateka, Abantu nabo bahindura amagambo. abanzi nabo bahindura amagambo. abatagukunda, Atakukunda bahindura amagambo. abatakwemera, Abatakwemera bahindura amagambo. Kunda gusenga ibindi nukubeshya, maze wirebere ibyiza byo gusenga. Iyo usenga hinduye amateka, abandi nabo bahindura amagambo. zamura ibiganza bibiri, haguruka dusenga Imana. Tari namwe, zamura ibiganza, vuga ngo tugiye gusenga intebe y'Imana inyeganyege, biyitere kudutabara no kuturengera. Vuga ngo tugiye gusenga abadayimoni bari mu birometero 500 uvuye, abadayimoni bari mu birometero 500 uvuye, barirukanka bagende, barirukanka bashe mu izina rya Kristo Yesu Nazareti. Zamura ibiganza dushime Imana. Vuga ngo mwami Yesu, ndagushimiye, n'ijwi rirenga ndagushimiye, n'ijwi rirenga ndagushimiye, mu izina rya Yesu Kristo, uhereye nonaha nakiriye mesaje ivuga ngo nitutagwa isari tuzasarura, uzadusoza amasezerano, uzaduha gukomerera imbere y'abanzi bacu, uzaduha guhirwa imbere y'abatatwemera, uzaduha kurama imbere y'abashaka ko dupfa, mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Uhereye uyu munsi Kanani wambuzaga umugisha ndamwirukanye ku buzima bwanyu. Ntabwo ari Kanani Wenceslas kundeba,
ntabwo ari Kanani Wenceslas, ni Kanani wagomeye iki? Imana. Yagomeye Imana akora ku byashingamo. Ubwo urumva yuko izina ryawe ugomba kurisigasira. Kanani yapfuye bamutera amabuye, wowe uzapfe bagukubita sente, baguha amafaranga, bagutera imbere. Komera mu izina rya Yesu. Amen. Wumvishe urupfu Kanani yapfuye ngo yatwaye ibyagize ute? Ibyashinganywe by'Uwiteka. Uramenye? Ehe, uri hafi yabyo rero, ugomba kujya ubisigasira. Vuga ngo nireba ntukoreho. Birebe ntukoreho. Asifiwe. Amen. Asifiwe Yesu. Zamura ibiganza. Vuga ngo Kanani wambuzaga umugisha. Kanani wambuzaga umugisha. Utari kumuvuga ariko cyangwa ndi kubona ari gutinya kumuvuga. Kanani wambuzaga umugisha. Kanani wambuzaga umugisha. Yaba ibyaha nakoze. Yaba ibyaha nakoze. Uhereye nonaha. Uhereye nonaha. Sabye imbabazi narahanwa. Sabye imbabazi narahanwa. Mu izina rya Kristo Yesu i Nazareti. Mu izina rya Kristo Yesu. Maraso ya Yesu anwikire. Amaraso ya Yesu Kristo anwikire. Asenye ikintu cyose cyandwanyaga. Asenye ikintu cyose cyandwanyaga. Yirukana abazimu n'abarozi. Yirukana abazimu n'abarozi. Yirukana ibyamboshye byose. Yirukana ibyamboshye byose. Ibyambuzaga iterambere. Ibyambuzaga iterambere. Rekura ubuzima bwanjye. Rekura ubuzima bwanjye. Ibyashakaga ko nyenyuka. Ibyashakaga ko nyenyuka. Sinzakenyuka. Sinzakenyuka. Sinzagendera mu igare. Sinzagendera mu igare. Sinzagendera mu mbago. Sinzagendera mu mbago. Sinzicwa n'amahembe. Sinzicwa n'amahembe. Sinzicwa n'ibitega. Sinzicwa n'ibitega. Sinzicwa n'abakonikoni. Sinzicwa n'abakonikoni. Sinzajya mu nzu y'imbohe. Sinzajya mu nzu y'imbohe. Mu izina rya Yesu Kristo. Mu izina rya Yesu Kristo. Sinzapfa nzarama. Sinzapfa nzarama. Ntekerereza abantu. Ntekerereza abantu. Imirimo Uwiteka yakoze. Imirimo Uwiteka yakoze. Uhereye uyu munsi. Uhereye umunsi. Nakiriye opposite cy'abanzi banjye banyifurizaga. Nakiriye opposite cy'abanzi banjye banyifurizaga. Ahubwo iby'abanzi banyifurizaga. Ahubwo iby'abanzi banyifurizaga. Mose transferi bibabeho. Mose transferi bibabeho. Wifuzaga ko mirwa ahirwe. Wifuzaga ko mirwa ahirwe. Wifuzaga ko mbona umugisha awubone. Wifuzaga ko mbona umugisha awubone. Wifuzaga ko mbona ibyago nasogongere mu bambere. Wifuzaga ko mbona ibyago nasogongere mu bambere. Tuvuge ngo bimubeho. Bimubeho. Mu izina rya Yesu Kristo. Mu izina rya Yesu. Sinzapfusha. Sinzapfusha. Sinzarwaza. Sinzarwaza. Sinzaba ikimuga. Sinzaba ikimuga. Sinzajya muri sale dope. Sinzajya muri sale dope. Sinzakenyuka. Sinzakenyuka. Abavandimwe banjye ntibazakenyuka. N'abavandimwe banjye n'abana ntibazakenyuka. Mamubyara ntabwo azakenyuka. N'urubyaro ntazakenyuka. Data ntabwo azakenyuka. Data ntabwo azakenyuka. Abavandimwe ntibazakenyuka. Abavandimwe ntibazakenyuka. Umwuka w'urupfu usubire kwa shitani. Umwuka w'urupfu usubire kwa shitani. Mu izina rya Yesu Kristo. Mu izina rya Yesu Kristo. Sinzapfusha abana banjye. Sinzapfusha abana banjye. Sinzapfusha umugabo wanjye. Sinzapfusha umugore wanjye. Mu izina rya Yesu Kristo. Mu izina rya Yesu Kristo. Uhereye uyu munsi. Uhereye uyu munsi. Ngiye kwitwa umunyamahirwe. Ngiye kwitwa umunyamahirwe. Ibyo Satani yarwanyije. Ibyo Satani yarwanyije. Agakoresha abarozi. Agakoresha abarozi. Ndabimwambuye. Ndabimwambuye. Lipasakuta la gida la sanko. Ndabimwambuye. Ndabimwambuye. Mwambuye imigisha yanjye. Mwambuye amahirwe yanjye. Mwambuye amahirwe yanjye. Inyenyeri yanjye ntizazima. Inyenyeri yanjye ntizazima. Zamura ngutya, zamura ngutya, zamura ngutya. Tugiye gutera harera zirindwi. Uzi ibyo warwanaga nabyo. Ugiye kubyikunkumuraho. Litole sankole BMI. Mana yanjye. Turaza kwicaza abantu ko ndi kubona aba bantu bari kwikuba nk'inshuro 8.
Amen. Lopito stance. Amen. Na was muvuge ngo narenira hari. Narenira hari. Arenira hari. Inare alena. Turi kuzamuka mu kizere. Amen. Lopito stance. Amen. Lidelewa. Amen. Solene star. Amen. Olesa ko. Amen. Tera hanerani bubyizeye. Hallelujah. Ye kuzakoresha iki giterane mu nararena. Uzakibona. Ndagihanuye. Uzakibona. Yego. Li ebofo. Ali dezawa. Tosiko emai. Listen distance. Libosiko distance. Twavuze ngo amena. Amen. Libosiko. Ndabyatwe muzabibonesha amaso ya. Amen. Amaso ya nzabibona. Amen. Amen. Dore. Amen. Dore uriya ngariyemeye. Umva. Kera nabwirizaga ibiti. Nkabyatura ko nzabwiriza abantu. None ndababwiriza. Lopido sti enema. Zabwiriza ibihumbi byinshi. Amen. Amen. Tone sango. Zagera kure. Shite zango. Na uzakomera. Rapide fo. Mu maso ugiye kugira ubwiza budasanzwe. La tosiko. Ugiye kugira igikundiro. Rapido stance. Ugiye gutera harera zirindwi. Iyanyuma ikirangira karindwi. Ndashaka dusenge dukoma amashyi, dukubita abarozi, dukubita abademo, twirukana abazimu, twirukana karana, twirukana imyuka mibi, twirukana icyangiro, duca karande yo kutagenda mu ndege. Tekereza ugiye kuzasaza utaricara mu ndege, uzibona mu kirere ziguca hejuru ibicu bigukingirize. Iyo ni karande yo kwa nyirasenye, kwa nyoko wanyu, kwa so wanyu. Ndayigukuraho, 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 ndakuvumura, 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 ndakuvumura. Amen. La bine sanko. Ngo nana baragera Kanombe. Dosiko tita. Wizere iki cyumweru twinjiramo utembera ukandagire kuri airport. Dore kwizera upakinga kavarisi usunika ugere kuri airport uri musunika ku airport basohagara rufata gafoto uvuga ati ngiye mu bihugu bitandukanye byo kwisi. Dobine sanko bizakora bizarema. Amen. Abazimu n'abarozi injira mu isumuka. Ayo mashini makeya papa, ayo mashini makeya mama, injira mu isumuka. Tangira uvugana n'Imana ikumumure abarozi n'abakorikori. Menagura abazimu n'abarozi, irukana buri kintu cyose bakumunitse. Imyuka mibi senga cyane. Mbonye ukorera mu ntara ariko urugo rwawe ruri mu mujyi wa Kigali. Uranyumva? Mbonye rero iyi weekend irangiye mbona usubiye mu kazi, imodoka wari kuzagendamo yari kuzakora impanuka, ntabwo mwari kuzagera iyo mugiye. Amen, amen. Icya kabiri, ijuru irambwiye ngo lisike edistanko eleba. Imana igaruye umunezero hagati yawe n'umugore wawe, kuko reba shidiza aliwa ukiva ubuzima bwawe buragaru. Wowe bamaze kugutanga 6,500,000. Muri izo 6,500,000 3 zakuve mu biganza zijya kukurogesha. Uyu mudamu n'umugome listi elizawi itastanko ebai. Mbonye hari n'imitungo yashakaga kwica umugore wawe kugira ngo ayitware. Uranyumva neza? Ndakumva pasi. Ijuru riravuze ngo hari niyo wowe ubwawe wagenda gukumva amajwi arimo arakutsa umutima ngo yimugurire, utazi uko bigenza, ugashiguka wabimuguriye. Abantu bazi kuroga koko. Tekereza ugasha umutima ugaterura amamiliyoni ukagura.
ariko tega amatwi, kuva bajyana ubuzima bwawe babuvanze n'igi ry'umugore wawe kugira ngo mutazigera uzarana n'umudamu wawe. Kumbi uyu mudamu yaragiye kujya kugereka abana wowe utabyaye kandi ukabarera ubita bawe. Little bine my for eneta zonene liwantito bin for losiko edebai. Imana iravuze lisiko ebai. Ufite ubwenge budasanzwe ndetse ugirirwa n'ikizere mu kazi wanyu. Ijuru riramwe ngariko warugambaniwe n'abantu babiri kandi bakoreshejwe n'abadayimoni bakomoka muri Kongo. Uyu mugore yaciriri, ijuru riravuze ngo kumva dose yawe irahagaritswe bakakugereka no kunyereza ibyo unyereza utigeze unyereza. Toli edimbai. Ukeneye urubyaro? Ndarukeneye pastor. Eba kuba wumviye umudamu wawe wakuraritse ukazana, genda umufate ikiganza umuzane mbavumurire hano. Reba urataha ukiva mbere yuko usubira mu kazi uhita utera inda mu izina rya Yesu. Irukanka umuzane, genda umuzane kandi umuzane umutambukana siransi. Ngicyo kidutera amana guhora tukuririmba tuvuga ibitangaza imirimo wakoze. Uyu mudamu ni uwawe, muhobere n'ubundi dore wabaye insoro mwenda gusa. Ikupurira beranye uvuge ngo yes good. Yes good. Say yes good. Yes good. Ngiye kugaruza urubyaro rwawe na mugore wawe. Uranyumva mama? Warihanganye warakuyeho pe, nokore umunezero gagandi wapi? Ariko Imana yabagarurira ubuzima. Izikari iyi myenda ibiri y'imbere yawe bajyanye, imwe bayishizemo umuti ugukurura intekerezo kugira ngo urekure amafaranga. Iya kabiri baziritsemo umunezero w'urugo rwawe. Uyu mumama ni ukuri nuko yabaye umukristo, ubundi aba yarigendeye akiyahura bitewe n'agahinda, ariko uzi gutunga umugore Eba iyi manuka yaragiye kukwicisha. Ndaje nkwereke teri intambwe eshatu 1 2 3 umugore se muterana inama n'ubundi ngiye kumusengera. Iyi sura bari baramwambitse yose igaruke ubone uhita umubona ari na 21. Ngiye kumfasha tumusengere nge nawe, ariko ndiko gusengera. Agarara inyuma y'umugore wawe, rambike ibiganza byawe mu mutwe. Reposito bimo entaibai. Ndagaruza ubuzima bw'uyu muryango, ndagaruza ubuzima bw'uyu muryango, ndagaruza ubuzima bw'uyu muryango mu izina rya Yesu Kristo w'i Nazareti. Ndananije ibitambo by'abarozi. Fire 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 fire. Urayi
santo ribo erebai fire rekura rekura wamurosu rekura wamurosu wamurosu rekura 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 fire rekura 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 ubuzima bw'uyu mugabo n'umugore Rashid zakotela binifo lito sankoti de binifo ledra la takate stankoleba ropito staki de binifo ibi bitamba wabatambyeho biratagaciro ndagutwitse mu izina rya Yesu urahimye izina rya Yesu urahimye izina rya Yesu urahimye izina rya Yesu urarekura umunezero Rashid kidi binifo ledra binifo eneta sole ele hay binifo tistan rekura vuba rekura vuba rekura vuba wamurozikazi we wamurozikazi we wamurozikazi we wamurozikazi we wamurozikazi we rekura buno buzima fire fire rekura fire ushakiki muriro Yes, encore. Leaning my foot is down. Liba foster kide. She the big force. Red in my fine. God in my foot is little sicker. Wakore ibichura mugabo we. Tubwira hira myenda ye wayishize. Vuga. Wabigenjute. Fire wabigenjute. Ejanye mu Burundi. Wayijanye? Ejanye mu Burundi. Iri muri Kongo yagezo ryari? Narayijanye. Wabigenjute tubwire. Nabivanze n'amasoro. Nabivanze n'amasoro. Batazabyara. Ngo wabivanze n'iki? Amasoro. Amaki? Amasoro. Amasoro. Gatubwire. Iyi myenda wabikoze kugira ngo bigende bite? Batazabyara. Zabyarane nawe. Uzabyarane nawe? Numara kubyana nawe wunguka iki? Umugore we mwice maze tubane maze mbe mu mitungo nezerwe. Unezerwe? Kanezererwe mu kuzimu mu muriro utazima. Kubera iki wari ugiye kwicishura mugabira amanuka? Uko nari nsigaye muhamagara afate telefone cyaramba. None wari ugiye kubirangiza wari kuzamwica ryari? Ari kuzamwica asubiye mu kazi inzara iranyishe nta dufaranga mperuka. Mbega muvuge ngo kumbe nta dufaranga mperuka. Muvuge ngira abarya abantu batakijwe. Umva abantu batizera Imana izabari umva bazabura umushogoro bazabura dodo. Inzara iranyishe. Vuga ngo nibarye. Vuga ngo nimurye. Akabana nimutamire. Muvuge ngo imutamire. Mama Rafi vuga ngo imutamire. Gira vuba. Rekura umunezero wawe. Rekura ubugabo bwe. Rekura umunezero. Rekura fire. Twese fire. Rekura. Fata ibiganza byawe ugaruza umunezero wabo. Gira vuba. Fata ibiganza byawe. Garuza umunezero wabo. Rekura vuba. Uraburekura? Yego. Uru rubyaro rarekura? Yego. Vuzindu rugende. Wabikoze witwane. Rekura umunezero w'uyu muryango. Vuzindu rugende. Ndakwirukanye mu izina rya Yesu. Vuzindu rugende. Soka mu izina rya Yesu Kristo. Wowe ugiye witwane mu izina rya Yesu Kristo. Vuzindu rugende. Soka mu izina rya Yesu. Soka mu izina. Fire. Pole sakotakai. Zole militai. Shidiziriwa. Fire. By force.
Yesu ni mwiza. Amen. Yesu ni mwiza. Ibihe byose. Komera amashyi umwami w'amahoro. Papa, papa, Imana ikugaruriye urugo rwawe. ndabyumva. Tera haleluya. Haleluya. Reba, uzakunda umugore wawe, Imana izabaho umugisha. Ndamukunda, twarihuje n'abaduhuje. Barihuje nta wabahuje, ariko Imana ishimwe ko hari abantu bihuza nta wabahuje. Ngaho noneho mukimbagirane, mwigendere gake mujye kwiyicarira. Imana irambwiye nkubwire, shidi zanko, Satani yagufungiye muri iki gihugu, ntabwo ashaka kujya kubana n'umugabo wawe. Umugabo wawe mbonye ari hanze y'igihugu. Nibyo sibyo? Nibyo. Disidi binikitalaza lopidi sanko la tatita di elewa. Imana iravuze ngo shitani misiyo ye yashakaga kugutandukanya nawe mutaraba. Igihe cyose wiruka ku byango ukayoberwa ikintu kibyitambiza. Reka Imana imbwiye. Nibyo. Haleluya. Amen. Yes, ahimazwe ibihe byose umwana w'Imana. Amen. Iki gihugu nagumye kugisoma, ndimo nyisoma ariko kugisobanura neza birambye. Ni igihugu sa Amerika, si Canada, iki gihugu ndi gusoma kiriko ni ikihe? Ego? Djibouti. Djibouti. None se sibyo? Uvuku witekavuze. Imana iravuze ngo batwaye ifoto yawe, bafata n'amazina yawe, bajya mu gihugu cya Uganda, niho bagiye kukurogera, bazirika amahirwe yawe. Ijuru rirambwe ngo ufite umugisha, inote zirajojo, ariko wabuze amahoro y'urugo rwawe. Zirajojo bawe. Gestiko. Ndaza kukubwira ikintu kimwe iteraniro risoje. Vuga ngo rishoje daddy. Rishoje. Daddy. Papa King. Murakoze. Amen. Urakajya mu ijuru. Mabure afasha abazimu. Mbere y'uko Imana ikurema yabanje kukuremera Edeni. Icyakabiri, ijuru rimbwiye rirambwe ngo rigukoye kujya ubyimba indicyo ushizemo cyose bikanga. Hari ikintu cy'umwuka wa gaze abazimu bagupompaga mu nda yawe. Imana ihabwe icyubahiro. Amen. Reba hano, uyu munsi ndaca umugozi, uraza kwinjira mu mahanga, ubane n'umugabo wawe mu izina rya Yesu, mu izina rya Kristo Yesu w'i Nazareti. Imana izakugirira neza nikivuganye nanjye. Tega ibiganza mu izina rya Yesu. Ndekuye imbaraga z'Uwiteka, ndekuye ubushobozi bw'Imana, nirukanye umuzimu. Fire uribosikotistanko. Ndakwirukanye wa murozi we, wewe wafashe ubuzima bwe, wewe wafashe amahirwe. Fire polesikotistan. Iteraniro rirangiye, tugira ute? Amen. Tubonane daddy. Okay, go sit down. Welcome. Amen. Okay. Yes. Komereza. Rafiki, ijuru rirambwe nkubwire ngo disinye muri passport yawe kujya hanze kandi ugiye mu kazi. Hallelujah. Amen. Amen. Ujye uterana nk'umuntu urya ubugari. Hallelujah. Amen. Amen. Ijuru rirambwe ngo ikintu cyose wajyaga kwakira byapfa gutaza uko bigenza. Data kwirukanyeho umuriganya. Ngiye kubona mbona hari inzoka iri imbere y'amaso yawe. Mbwira ngo rikwirukanyeho umuriganya ku buzima bwawe. Data aravuze ngo akwirukanye izo mbaraga. Ikindi ribosikotidibinifo, Imana iravuze ngo ikwirukanyeho uburwayi bw'impyiko. Lifosikotidibra lizole in high God. Reba, igihugu uzajya muzakiva muhita winjira muri Amerika. Tega ibiganza. Take USA. Hallelujah. Amen.
wakugenzeho nanamubwiwe kubw'impamvu umutekano wawe genda wicare nubishaka nzakubwiye azedeye kubw'impamvu ya secretary vuga ngo secretary. Imana iravuze ngo lasiko ebinfo egere. Hari umurozi wabonye ko ugiye gukorera Imana akumurika abazimu kugira ngo baguhindure umusazi. Imana irambwiye ngo aba bazimu bagiye kukuvamo hano kugira ngo ubashe gukorera Imana. Uyu murozi ararekura buno buzima bwa uyu murozi amunanije, uyu murozi arasha, uyu murozi arasha, uyu murozi arasha. Ndarekura imbaraga z'Imana, ndare reboshiti sankoti talibifo lido lebo fosta koleba lito siko distance libo fire. I want this liwai by fire and tokibo uramurekura. Tunganikiga tumureka sare, tumureka sare ageriruka ku musozi. Ari umwari wagakoreye Imana, baramumuritse kuko ngo bashatse gupima ngo tubaraga twe kuko agendaga avuga ngo nawe yaba umukozi w'Imana bahita bamwoheramo uyu muzimu kugira ngo asare. Tungane ikiganza tumusengera Imana. Data mu izina rya Yesu ndasengera buno buzima, ndeka imbaraga z'Imana, ndeka ubushobozi bw'Imana, ndeka ubutware bw'Imana. Ndakwirukanya wa murozi, kwirukanya wa murozi, kwirukanya wa murozi, kwirukanya wa murozi. Rekura buno buzima, rekura buno buzima, rekura buno buzima. Tamba by'ikuzimu, cano by'abarozi, cano bya shita. Fire, fire, imbaraga z'umuriro. Sister, Imana igukuye mu irimbi. Haleluya, haleluya. Imana ikuye ubuzima bwa mu irimbi. Uranyumva? Kuko bari baramaze kumumurika ngo ajye arayoza imva n'abapfuye. Wateha rero ugashimira Imana. Haleluya. Uyu murozi agiye gusara, uzabimenya ucimbo cyawe kwa kudashimira Imana. Agiye gusara mu kimbo cyawe. Data koze ibitangaza. Genda amahoro ubehurane. Pikiri twite eneta before God. Haleluya. Ndirukana mwuka wose umurimo. Oya. Umwuka wose umurimo ugenda. Oya. Kubera iki? First question. Are you ready for her? Ready for her? Answer me. Ese uranamutinyuka ambaye n'utu tuntu twana. Answer me. Are you ready for her? You pray for her. She's going to get a wonderful job. Why? 2,000. 200,000. Muvuge ngo ibyo bihumbi 200 azabirya ntawe umuhagaze hejuru. Ndakwirukanishije izina rya Yesu. I will never back again. Umuriro w'Imana uragutwitse. Umuriro w'Imana uragutwitse. Umuriro w'Imana uragutwitse. Umuriro w'Imana uragutwitse. Menaguye ibi bitambo bya Satani. Nirukanye imbaraga z'umuzamahoro. Nirukanye imbaraga z'umuzubuzima. La tosidi elevai fosa kotistan. Freboshiti zawe. This is the last warning. Oh my God. Sokito zanto lebo sako tishanto tiba pakota sokita bifo sanko la oui eleza la sokita lebo nesta la bifo seko zoli pau e guide eleha loti shidi zanko tistanko la pito sidiwa la oui soki ebo lo santala la oui entai fogo izina rya Yesu Kristo, izina rya Yesu Kristo i Nazareti. Umuriro w'Imana utwikira icano. Fire! Vuzina urugende, vuzina urugende, vuzina urugende. Izina. Umuntu uzi ko yararitse umuntu nazamura ikiganza musabira umugisha. Uzi ko yararitse umuntu akaba yageza. Data mpesheje umugisha abana bawe. Bararitsa ubwoko bwakuza kuboneka mu nzu yawe. Mbahesheje umugisha. Imana irambwiye ngo hari ibintu byari bibaremereye kubwo kutumira abantu bakaza kumva ubutumwa bwiza.
mukivano murasanga Uwiteka yabikubise hasi mu izina rya Yesu. Haleluya. Muzamenya kima kandi ntimuzihishire, murabona ikimenyetso cyabyo mukiva. Hari n'umugisha mbonye Imana ibasukira mu biganza mu izina rya Yesu. Kwa gatanu nawe uzararike, vuga ngo nanjye nzararike. Sibyo? Diane yararitse, Diane Imana iguha umugisha. Reka basa mwegere ijuru dusoze. Amen. IMANA y'ukuri komeza kunyobora uracishe ari umugisha ibyiza mbona ni bize umwami Yesu no guhora gendera mu nzira ye mwami wanjye dusenge. Data muremyi w'ijuru n'isi, ndagushimiye kuko uri Imana ikomeye kandi iri hejuru ya byose. Turibuka igihe umwana wawe Salomo yuzuzaga urusengero rwa mbere i Yerusalemu, warategetse uravuga ngo hajye habaho guterana kwera. Mu gihe cyo gusoza amateraniro yera, ubwira abatambyi urababwira ngo bajye bahagara hera bahesha umugisha ubwoko bwawe. Uravuga ngo uzinjira mu mirima yabo utange kurumbuka kw'imirima yabo. Uravuga ngo uzica akagungu n'uburima n'ubuzukira ubiziza ku bwoko bwawe bwaheshejwe umugisha. Nanjye mpesheje umugisha ubwoko bwawe nk'umutambyi wababaye imbere babwiriza ijambo ryawe. Cyumweru twinjiramo kibabera icyumweru cy'umugisha, kibabera icyumweru cyo kwakira. Imana irambwiye ngo iki cyumweru uko twasenzana Imana ikuyemo urupfu rumwe. Amena. Harimo umuntu wari ugiye gupfa bitunguranye agafatwa amarabira agapfa. Imana iravuze ngo ikuyeho urupfu kubw'umugisha mwakiriye. Amen. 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 Ikindi data arimo ambwira, Imana ikumwe ngo Satani hari umwuka yari arimo arazamura wo kugira ngo ajye abateza kubabara mutazi impamvu yabyo. Data aravuze ngo atanze uburinzi ku buzima bwanyu. Amen. Uwo mwuka Imana irawuhagaritse mu izina rya Yesu. Ndakubashye kuko uri Imana igira neza. La tosiko le biniforedra. Imana yambwiye ngo hari umuntu washyize ibintu ku isoko arimo aragurisha, yari yarabuze abakiriya byapfaga ku munota wa nyuma. Data arakugurishirije, uzashima Imana. Akoze igitangaza uzaza ushime. Abari bateranye natwe muri hanze y'igihugu, Imana ibaha umugisha muri inshuti zacu, inshuti za Kristo, inshuti za Rehoboth Miracle Church. Mukeneye gusengana natwe by'umwihariko, uduhamagare kuri nomero yawe itambuka, nomero yacu itambuka kuri screen yawe. Dusengana Imana iguha umugisha. Urakoze Mana, shyigikira abana bawe, ugendane nabo muri byose. Aho bakandagira babe bari kumwe nawe, bagera mu macumbi yabo basange wabatanzeyo, basuhuze mbere yuko abo basize mu rugo bikirize, wowe wikirize mbere. Kandi iki cyumweru Imana irambwiye ngo hari abantu bazakiramo amafaranga batunguye. Amen. Urakoze Data kugira neza kwawe. Ikiruta byose nsabiye abana bawe, mbasabiye iherezo ryiza ry'abakiranutsi n'ubugingo buhoraho. Icyubahiro kibi cya Data wa twese n'icy'Umwana n'icy'Umwuka wera. Sabye Imana Data
izina rya Kristo Yesu Nazareti. Amen. Shalom, shalom.